nyinjiramo hano harahumura neza cyane aho tubwira ibanga ndabizi ko ushaka gukora ibisharize kuri YouTube ariko umva bimbwirira kanagira harahumura ubona hageze umva hasa neza harahumura numva ndava hano ahubwo mbwira ikaze ku Umubyeyimagazine nibiri mushya hano tuguhaye ikaze nge nibahizi Umutesi Lydia murabibona rero ntabwo ndi njyenyine dufite umushyitsi hano umudamu mwiza cyane murabibona ariko tuguhaye ikaze Peace urakoze cyane yego rero ntabwo ngiye umva ugiye kwibwira abakunzi b'Umubyeyimagazine yego ikaze ku Umubyeyimagazine nitwa Peacemwiza nkaba ndi umumama ndubatse ndubatse umugabo umwe ufite umwana w'umuhungu ufite umwaka n'igice nkaba ufite na business nkaba ndi n'umu content creator nduba ari ibyo creative n'ahandi hose Instagram hose tuza kubashyiriraho hose aho bazakubona rero afite YouTube channel yitwa Peacemwiza mugende mujyeyo mumusure mukore subscribe mukore share agira ibiganiro byiza cyane umva mbese rero urakoze yego njya nicara nkabireba ufite amashusho asa neza yego gatumira n'abantu basa neza bafite ibitekerezo narakabitse ngo nzakakubwira urakoze cyane ni byiza ndishimye byumva ndaseka mpaka nanjye ndishimye pe none se uri kwibwira abakunzi b'Umubyeyimagazine wavuze ko ufite business ni mfite business icuruza ibyo mu Cyongereza akunda kwita third pieces cyangwa se ibintu bituma imyambaro wambaye iva kuri 0 cyangwa kuri 2 ikagera ku 10 so business yitwa Mwiza outfits ubwo kuva kuri 0 kugera kuri 1 mbese bifasha kugira ngo use neza kurushaho kuko dufite na slogan ivuga elevate your look burya mu Cyongereza elevate ni ukuvuga ngo ni ukujya kuri indi level so uberwa kurushaho waruberewe ariko noneho ibyo ukura iwacu bituma uberwa kurushaho nabonye harimo cyane ama brazos amakote kweki ariyo menshi njya mbona cyane ubusanzwe cyese mbaye background ntoya kuri impamvu nabitangiye nkunda amakote first of all nkunda amakote blazers coats so niyo nambara kenshi ushobora gusanga ni gake cyane ngira ngo uyu munsi navuze reka mpindure bataritaza gakote niyo nambara kenshi so naho byatangiye barakubaza aho twakoranaga ese umva ikote ryiza warikuye hehe cyahora mu makote so bituma nyine nkajyanzana n'abashuti banjye ngira ngo ndavuga you know what nabikoramo nka business nkajyanzana amakote nkayakoresha ariko nanone uko umuntu ashaka kumbaza kubera iki udacuruza amapantaro kubera iki udacuruza amajipo ndumva ariho ikibazo kirimo kiragana so ubusanzwe vision ya kanyite vision of the business Nathan yavuga ko ari third pieces burya ni uko nabivuze ni ibintu bituma ibyo wambaye byiyongera gusa neza ubwiza so mubona icyambere ni blazer ni kote ibyo wakwambara byose yaba ijipo yaba ipantaro washaka sengre ibyo wakwambara byose yushizeho ikote bita byelevatinga biba byiza nibyo dufite ubu ngubu ariko n'iminsi iri imbere tuzashiramo n'ibindi ariko ibindi tuzashiramo nabwo ni udusentire uduscarf utunine dutuma ibyo wambaye byongera gusa neza yego sinkunda amakote ariko ubu ngubu ngiye kubera ko ashyuha n'ubundi
urebye niyo mpamvu tugomba gushamo n'ibindi. Hari abadakunda amakote, yes ndabyumva, hari abadakunda amasweta ko arashyuha pe n'igihe cy'izuba rwose ni gake cyane tubona abakiriya, ariko hari no kugira materials zi favoring weather nyine ku buryo niyo haba hashyushye ushobora kuryambara. Ariko n'abandi badakunda amakote tuzabazanira amashabarara, utuntu tworoshye turi light two gushira hejuru, ese utu dusentire tutuma niyo kanzu wambaye urashyira isentire ibindi agascarf utuntu nk'utwo two mu musatsi, ibintu byinshi cyane. So abadakunda amakoti nkamwe nimugire ikibazo tuzabashakira ibindi muzakunda kandi bizatuma outfits zanyu ziba elevated, tubabeza kurushaho, tuba smart kurushaho cyane. Mpise nibuka hari umuntu wambwiye ngo si ngo abantu bagufiya urabona nyine ikote akenshi abarirerire biki, umuntu nyine utari muremure cyane ikote burya ngo riramubika. Nicyo wabwira umuntu mugufiya? So ibyo ntabwo byemera. Burya nemera ko umwenda wafitinze taye yawe ibindi gukubera, sibyo? Kenshi n'abakiriya banje cyo bankundira iyo wambaye ikote ngo ntabwo bikubereye, ndabikubwira nkubwira nubwo nshaka amafaranga. Niyo mpamvu rero dufite na shop twafungiye space imbere byari online, ariko iyo space nikoze kugira ngo n'umuntu ahagere yipime arebe niba bimubereye, nanjye mpari akubwira ntabwo bigenda neza. Ariko amakote harimo uburyo like size zitandukanye, harimo amaremare izo twita trench coats, harimo tu blazers dutoye tugufi two muri office two kwipantaro, harimo no twatundi tugufi twa crop blazers abatatuzi bari tugice none natwambara gute tugera hano urabona ko ushobora kwambara casually ugashyiraho kuri jeans na t-shirt utuma nyine again elevation. Ariko amakoti aza muri styles zitandukanye, muri materials zitandukanye, burebure utugufi. Umva ugomba kwipima ukareba ikubereye na taye yawe. Burya umuntu uberwa n'uzi kwiyambika na taye, icyo ukubera ashobora kutambera. Ushobora kwambara ikote rigera hano ugasanga undi yaryambara ugasanga ntabwo bimubereye kimwe. So ni byiza kwimenya ukamenya kubera kandi tubigufashamo. Isawa rero turaza gukorera kwa Rubangura. Dukorera kwa Rubangura, tuzanamusura, tuzajya tumusure turebe namwe muze mwigere, hanyuma mujye muri Tedward elevating elevation mu Kinyarwanda ni gute? Kuzamuka se mu bindi mbese nuko nukuva aho wari uri ukajya ahandi kandi heza cyane. Rero twebwe ibyo tuba dushaka kuva ahantu ngo ujye ahandi heza kurushaho cyane. Bayida umva Ikinyarwanda naje niteguye kukivuga kandi myihanganire nimba mama ku Cyongereza, ariko ndavuga Ikinyarwanda uyu munsi. Murakoze. Ujya gukora YouTube channel se byaje gute? Abantu benshi barabimbaza by the way. Gukora YouTube icyo inspiration gukora YouTube nimara kubyara umwana wanje nibwo nise ngira the zeal nyine your inspiration yo kuvuga ngo reka creating a space no kuse space nabonye YouTube ari platform ushobora gusangiza ibitekerezo byanje, experience yanjye niya ko yabimeze kose. So nyimara kubyara mbere yuko mbyara ko sinari ntwite rero bwa mbere ko research nyinshi ajya nkora research cyane mu Rwanda ndashaka kugira David ko abyo bari kunuba ngeja ubushakashatsi nshaka kumenya isi y'icyo bwa mbere. Yes dufite inshuti, dufite abavandimwe, dufite mama, ababyeyi badufasha kuduha amakuru, ariko kenshi basanga baduha amakuru ya kera. Basanga iyo comparing n'iki gihe biragoye. Well ntabwo bigoye ariko ntabwo biba bimeze kimwe, hariho aho twavuye naho turi ubu ngubu. So bituma n'ibikoresho n'izo pumping ntabwo rwose nta umubyeyi mva n'ubwa mbere njya mu mama yabonye pump mbakatazi ibise bikora iki mbese so ibintu byagiye bihinduka. Cyo nkora research nshaka kumenya se kugira ngo benitegure
kubyara ni gute ni expecting iki ese iyo njya kubagwa bizajya bimeze gute umwana like ibintu byinshi kuri internet aho ugasanga ntabwo one nibyo hanze kenshi nibyo hanze cyangwa se ntabwo ari relatable nini ntabwo nshaka kurelatinga n'iyo information yo gukura kuri byinshi yes byinshi byaramfashije ariko nkabona n'ibindi bishobora kuba bitandukanye n'ibyo tubona hano mu Rwanda cyane cyane ndavuga rero uko ngewe mfashe umwanya wo researchinga hari ibyavunye hari ibyo byari byoroshye mbijyamo none ndavuga reka rating space nje sharinga experience zanjye ko nkunda gusharinga umva abashobora bamagaraga bakambira ibi nibi nkatangira sasa ABCD nakubwiye akora amakuru kugira ngo agere no ku bandi bantu tutaziranye yego so nyine nibwo nafunga YouTube channel kugira ngo sharing my motherhood journey sharing no ndi passionate nibwo nari ngishaka nyine ndi very passionate about marriage ushako so ndavuga rero niho nshobora kuvuga ibyanjye cyangwa se nshobora kushare experience zanjye n'abantu nyine niho babisanga icyo cyo chance inspires cyane gufungura YouTube channel okay mwana mwiza urakoze ni byiza kuko nyine hari igihe wamugara ushaka information ukazibona ariko niba umuntu avuga ati ndashaka kumenya ukuntu umuntu akamuha yes reka nyere kwa Mwiza hari amakuru yose ukuntu nakwangiye kwimariya reka ndebe ibintu nakwitaho mbere ko nkora mariage kwa Peacemwiza mujye murebe cyane okay none se kugira ngo mu rugo donc ndi gukimariya ufite umwana kugira ngo mu rugo hahore hameze neza kuko kenshi usanga abantu bavuga ngo mu bageni hasa neza bahura haba hari ibintu byose amafuwi kugira ngo mu rugo nyine kugira mu rugo nk'abageni haba ari nk'abageni well mba numva ikintu cya mbere nkanje ni ubushake first of all hari igihe uvuga ngo byararangiye ukabinigirira so ariko ikintu cya mbere ni planning planinga uburyo urugo rwawe iyo udaplaninze uba overwhelmed with life n'ubu dufite n'umwana ngo tujye abageni uri umwana uri muri ibi by'urugo basanga ushaka kubyibagirwa cyangwa se ukagira so uraplaninga nkunda planinga nkaplaninga urugo rwanjye nkunda isuku kandi uranyiinspiring by the way this lady there are videos z'isuku ajyamo so bitonye tuba inspired isuku urugo ruhora rufite isuku ukamenya ko byashize ukajya kubihaha n'ubisigira abakozi gusa ngo babimenye so ni ibintu kuba intentional muri make kuko ntabwo navuga ngo there is a formula kuvuga ngo hano ugomba kugenza gutya kugira ngo urugo rwawe rero irimo abageni ni ukubyitaho ni ukubiha umwanya ukavuga ngo urugo rwawe nta wundi muntu rureba ukafata umwanya ugaplaninga na schedule zose ufite ziri busy ariko uvuga ngo nacyo ngo gushaka umwanya bebe mu kwezi nkagira gutya nkahahira urugo izo mbuto zikaba zirahari kandi iki tubashima Imana ko dushobora kubyafodinga kandi igihe bibura ariko kugira ngo komeze habe gutyo ni Imana yego okay none se ubifatanya gute ufite YouTube channel ufite business ufite akazi ntabwo wibagirwa wowe wiha umwanya gute kugira ngo uhore uri fresh ndi kubyiga ntabwo ngo already narametirije ariko byose turabishaka kuko turashaka abana turabashaka n'abandi benshi business turashaka wumva byose turashaka ariko njya mvuga ko intentionality cyangwa se kubyitaho burya byose bipfira ku how do I say intentionality in French? Kuba intentional no like kubyitaho muri iki like kubizirikana bishira ku mutima kubizirikana kuko utabishize ku mutima utabizirikana kuko bivuze uriyibagirwa ari kujya ukavuga ngo kugira ngo nanjye nikunde nanjye niteho self love self care ngomba kubifata umwanya nkabikura nyine nkavuga byabanje kungora gusaba help gusaba ubufasha
maybe mbwira umugabo cyane nkeneye gukora iki nkeneye kujya kuruhuka mfata byabanje kumuvunamo gakeya mu gusubira noneho mama urashaka ariko bisaba nyine guhora nyine wiyibutsa ko nkeneye kwitaho nkeneye kwibuka nanjye kugira ngo kujya muri depression kumva ko nyine mu rugo na kazi n'ikintu umwana ukaba stressed cyane ariko no gushyira ku mutima kuvuga nkeneye gushaka umwanya wo kwitaho byinshi se nkora kugira ngo numve ko nikunze cyangwa niyibutse byose ni ukuhora wibutse nziko nasubije yagushimishije cyane ku Umubyeyimagazine ni bimwe kari nyinshi se ni nyinshi gusa nshaka kutuka title ya video ariko hari video unyuraza gushiraho aka pop up hano hari video wakoraga isuku kose n'isuku video yose y'amasuku njyewe ndicara nkareba hari video ya mbere actually nabonye ka pop up news not really pop up ko ntabwo nari na subscribe n'icyo gihe ariko kundi suggestion za YouTube ziguha that means ngo ndakora video z'abantu bakora amasuku kuko yasize nayo so mbona icyo gihe I think urimo kutwereka uburyo wahumuza muri salo noneho pilo zawe zikomeza zibe ziri fresh ko ari igihe hano tuhirengagiza pilo gasangura Yesu yiteguye ariko harimo ivumbi harimo umushitsi yaza akagira gutyo gasangura iyo umuntu nuba nayiraretse yo mapyumbe ukuntu bigenje narayikunze cyane ni nyinshi zirimo nyinshi cyane twigisha gutegura munda space yawe cyane munda channel yawe cyane Akibazo ngo wambaza okay Umubyeyimagazine nabo cyabo nabawe bamaze no kuba bawe ntute subscribe kwa Peacemwiza sibyo umva nyinjiramo hano harahumura neza cyane aho tubwira ibanga ndabizi ko ushaka gukora bisharize kuri YouTube ariko umva bimbwirira kanagira harahumura uba nahageze umva hasa neza harahumura umva ndava hano mu bwibanga nditahanye ibanga ntarindi nafashe essential oil ya eucalyptus eucalyptus na citronella ndazivanga zishyira mu gacupa diffuse agacupa ndazikoka kwereka none nangije ndasprayinga kuri tapi ku ntebe amarido nangije ndayifata none nyishyira muri kariya urabona kano ka sembaguruka kamaguruke ntacyo karashyushye akangaka ni nayifashe rero nyishyiramo hano hejuru n'akabuje urabona ko kabushika kiri ibyo wumva bigenda bimva harahumura cyane ndataha rwose urabicuruza ndabicuruza nibunda ko bazagira ngo naza kuri channel yanjye turawaza byinshi kanifate ndabicuruza ubwo rero ababishaka nta kibazo bazagusange kuri shop urakoze ngenda gusa ntabwo ndava hano nkatahanye uko bimeze ese wakoze cyane ikorana natwe wakoze cyane yego twishimiye ikorana natwe nawe nawe umugisha wakoze kwemera ubutumire bwanjye thank you so much rero abakunzi b'Umubyeyimagazine mwakoze namwe gukurikira ikiganiro cyacu mukore like mukore share mukore subscribe kwa Peacemwiza n'abandi batarakora subscribe hano namwe muyikore hanyuma rero tugumane ku Umubyeyimagazine cyane murakoze cyane rero naho ubutaha bye ikaze ku Umubyeyimagazine twatangiye